abo ba DJ birirwa bishushanya baza bakaza kuma space bakarira bagatabaza diaspora ikabamena mama amafaranga ngo bafite abana ngo barera bakaza bakarira ejo mukabona barimo baratwika mu barimo kurya ku mafaranga yanyu mwabereje bakongera bakaje ku yandi macano bakarira bombo clad my brother iyo timu yabo bantu narabamenye ndishekera ariko igihe kizababwira ukuri kuzababwira birirwa barira ngiye simubeshye ngiye kuvugisha ukuri kuko ngiye nago nzi ku ago nange nganja ibyo biboro mane warurimo kuvuga nange sindye imboga sinjya meza amakuru mwebwe mutigeze mumenya niyo ngiye kubaha hanyuma tuzategereze ukuri igihe gihatanzwe uburyo bwa DNA ibimenyetso umva muzabibona umva ni kambabwira ikintu ngiye kubabwira ikintu umwana DNA niyerekana ko ari uwanjye nyuma yaho uriya mwana yaje kubyara abyarira ndakurikiranye amakuru ye ariko ibyo ntabwo nabizanye hano arabyara abyarira i Rwamagana yewe anabyara yagize ikibazo cyo kubura amaraso ariko we yaravugaga ati mu bintu byadutunguye ati yago nibyo cyo nkeneye nta kindi nkeneye sinshaka kubana nawe icyo nshaka ni ukwemera ko ari se w'umwana hanyuma ho ikintu cyaje kudutungura aravuga ati I have never ever enjoy the moment making love nk'ibyo nabonye kuri yago bivuze ngo ahangaha impamvu abenshi abantu bahuruye yago ni ukuvuga ngo hano bakuzi nk'umuntu hano kuri Twitter bakuzi nk'umuntu utangira ibyishimo mu buriri urarongora ntibarongore ibyo byakira uko abakobwa baranyandikira kuzi nkwampaye nimero yago ndavuga murashaka kumusambanya nimukatsindwe ndabangira so twihute yago uriya mukobwa ibyo byavuzweho urabivugaho iki uriya mwana ni uwawe si uwawe sasa rero ku kibazo warumbajije Godfather njyewe abantu bari hano ni bakuru ngende umuhungu sibyo ngende umuhungu kandi njyewe ndi muzima urabyumva njyewe ndi umuhungu kandi ndi muzima so kuba ndi umuhungu nkaba ndi na muzima yago yabaye isereri mu bantu yago yabaye yago niyo mpamvu ntabwo nshaka kugira ngo tangire ikiganiro dutangire muri ahangaha kuko urabizi muri selfish ndabazi diaspora mufate amatelefoni mugende mwongorere ba mama mubabwire ba downloading Twitter cyangwa mugende mu connecting mubashyireho kuko iri shyango ikundwa n'abakuru n'abakuze akundwa n'ingeri zose kuko ibiganiro akora yago yakunzwe n'abantu bose ese niwe turi kumwe yago unmute your mic uraho You already know my people out there. Yeah, them call me a good bad boy, shatter, cooler, believer, champion, monster, conqueror, for real. The teacher, the preacher, conductor, preparator, boom, fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motive. Very happy test. On Twitter, Godfather, Sunday. Ramek, Noela, Chagua, n'abandi bose ndimo kubona hano ndabasubije cyane wagwan you are welcome in my planet uyu ni umubumbe wanjye thank you so much yeah you are welcome twishimiye kubana nawe yago urakomeye yakomeye cyane I give thanks to God ntaribi kabisa ntaribi bishimiye kubana nawe netwaga nubwo yagutengushye ariko ndatekereza biribuze kugenda neza nubwo nta internet ufite hano twakuvuzeho turavuga ndi mu manejeka papa ndi mu manejeka maze iminsi ni mu cyahano hadatwika kuri internet none n'umuriro uragiye Kigali yose asa abantu bari hano ntabwo bari i Kigali bo byifaje gute aba bantu baranga mayufurere ga nkubwiza ukuri ngiyewe isi yanjye ni ya diaspora twebwe ahangaha uri mu bakire ahangaha uri mu basirimu hano niyo mpamvu urana ikinyarwanda kiratugoruze kwihangana dukoresha ikinyarwanda gikuru ah eh nabyo bize kabisa
Tu parles français, monsieur Yago? Non, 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 non. I don't speak French. I speak English. I try to speak English. I don't know French. So, all right. It's quite dear. Harivi, that was on a good quick. I was saying, my Landry promoter, he would. Hey, Landry. Murite guya mamaze kugura matike. Murite kandi nchamubona ngakwe kandi ndiko namubona hano kwete. Jaraha. Turagize yambuga mugaga mutama. So okay, yago uti warimutse yago warimutse. Wimutse ku kwera iki? Kandi amaze kumenyerwa. Yago dutangira rero ntabwo turimuze gutina ko ufite internet mbi. Ntabwo korohera uyu munsi my friend. Ndagufatiranyije ndakwesura bikurenge. Yago ariko njemba ni tayari muyandi magambo yago twihuta ducemo twihuta ntabwo ngende umunyamakuru uze kubyanga ngo umunyamakuru natangaza makuru nizi cyo nakoze n'umudomo ntabwo ngiyewe ndi umunyamafu yago ugira gutya urwanda urarufata uraruterura yago aba yago yago ubakasa mutwe yago nari naremeye yago nimba nandi kureba ikiganiro bakoranye na nyakwigendera DJ twakunze subira inyuma ndavuga ndebukura mukoresha kiri kiganiro anyway byaragahinda nabibonye bisubiza mu bihe bya kera binyereka yago umuhanga wakoreshaga ibiganiro bifitaga maro wakoreshaga ibiganiro byagiye bisigara bizanasigara iteka ryose buri hari ibiganiro wagiye ukora bizasigara bishinze kurusha indirimbo irimbo uyu munsi mbabare kubivuga gutyo ariko reka duhere muri biriya bihe yago wagiye ukora ibiganiro bifitemo birimo inyigisho nyinshi ndashaka kumaze tuvugane na yago wakiriya gihe waduhaga ibiganiro abantu bakamanura amarira bakarira bitewe n'ibiganiro byakorwaga ku mitima y'abantu ndashaka duhere kuri uriya yago biriya bihe bikwibutsa iki biriya bihe binyibutsa ko hari umusanzu ushobora kuba naratanze ku bijyanye no gushimisha abantu mu marangamutima biriya bihe binyereka ko binyibutsa ko hari memories nakoze kandi izo memories ni ingirakamaro ku bantu benshi batandukanye biriya binyibutsa ko hari ikindi kintu namaze nyine nahaye abanyarwanda mu buryo bw'imyidagaduro abantu benshi bumva ko imyidagaduro wenda ni ukuririmba n'umupira ni iki ariko none ngewe binyibutsa ko natanze ibyishimo nyine mu bundi buryo by'umwihariko mu bijyanye no kwintertaininga abantu biciye mu biganiro umuntu akaza agakunda uburyo ubaza umuntu akaza agakunda ikiganiro wakoze izina yago abantu benshi baryibazaho abenshi bararikurikirana abenshi batangira kuba kugira attention kuri iryo zina batangira kureba ibikorwa byanjye so ni ibintu nanashimira Imana kuko ntabwo ari ibintu navuga ngo nakoranaga ngo ubundi buhanga ngo buhambaye wenda abantu bari hano bo baraza kunyumva neza ntabwo nta bundi buhanga bwabaga bubirimo nabaga natanze ngewe igihe cyose buriya iyo ngerageje kwinjira mu kintu ngerageza gutanga ngewe so kiragiye natangaga ngewe n'uyu munsi mu byo nkora ababireba neza babikurikirana uyu munsi kundi babibona ko ntanga ngewe nago nzi kwishushanya so binyibutsa ko nyine since day one I was for real I was that guy who cherish his day, the moment you see. So nyine nta bintu byinshi nabivuga ariko nyine mbishimira Imana ko nanabashije kubikora. Yaman. Wow. Ni nabyiza ko ubizi ubuzima bwawe muri industry cyangwa urugendo rwawe mu itangazamakuru cyangwa hanze kugira ngo tukumenye rwari rumeze nka episode za Prison Break. Niko bimeze ngaho uvuga ngo nakoze tweet ejo bundi ndavuga ngo yago nitegereje yago ndamureba ndeba hagize uyu munsi ushobora kugenda abagiye kuduhuriza ahantu hamwe live yaraduhurizaga hamwe kuri YouTube cyangwa tukagera tugashinga amabuno mudusonga bugari tukumva imitima tukanyurwa uyu munsi agiye kuduhuriza hamwe live akora mu muhogo yago wari wisangamo wewe burese bende kugira aho ngaho nakoze tweet ndandika ndavuga ngo muri ubu buzima tugira kugira ngo umuntu abe successful dukoresha inzira eshatu amahirwe hakabaho ibyo waje usanga ariko hakabaho n'umuhati gukora ukabira icyuya
Yago yakoresheje umuhati sintekereza ko mu byagezo uyu musore yahuye n'amahirwe dukurikije urugendo rw'ubuzima dushyiriye hanze uyu musore rw'umuhasira yarahagurutse arakora bigapfa agasubiramo kubaka channel ya YouTube ukayubaka ikagera hariya twabonye bakayibikagenda bakayigira ishyamba bikanga ukemera ugahatana ibyo bintu ntabwo natekereza ko byakora umugabo ureshya nawe niko nakoze tweet ndayandika hariya kandi abantu baravuze ati byose ni ukuri icyo twavuga uru rugero rwiza wanyibukije umu president wo muri wo muri Amerika yiyamamaje yagerageje inshuro 90 na amahirwe bikanga ariko biragira abaye president wa Amerika nawe nuko urugendo rwantekereza mu mboni zanjye byagenze bivuze ngo uzasigara uru rugero rwiza cyangwa uri inyigisho ku bato ibyo ngibi reka bikubwira uyu munsi yago tukaruke gato tumbere yuko tuza kucyatuzanye uyu munsi wabaye akasa mutwe muri iyi minsi ku bantu badukurikiye ahangaha 400 ndashaka ibyo ngibyo bitwara uko ariko buri wese afite uko akuzi mu mbonize ariyo mpamvu twavuze ngo ntabwo navuganaga nawe urabizi ko ufite nyuma y'ibyo byose urabizi ko ufite confidence ntabwo ndibuze gufunga umutwe ufite confidence urakasongoyihwa urumva wubatse izina ugenda urabyimba urumva haupatikanaki ariko nyine nanjye nuko hano abantu buriya abakobwa hano baranyandikira ngo ndifata nti murakatsindwa n'imana murashaka kunsambanya nkanga nawe rero kubihitamo kuriya sebo abakuru bakunda ijwi ryanjye barantereta nk'abahakanira bana bato ba diaspora ndabizi ko ndacyari available so yabo mukize mbere tumaze ngo ucumike ubwo nawe rero urakasa mutwe akasa mutwe n'umuntu umeze gute ngo dufata hari ikintu utumva akasa mutwe kuki katabaye akasa na akasa mutwe bitwa ndayimena hano akasa mutwe n'umuntu udashobotse kuki katabaye akasa kibuke kaka na akasa mutwe ariko umuntu ni umutwe aha yabwo ndashaka mbere yuko twinjira mu kiganiro hano ndashaka tubanze tuvaneho amatsiko abantu bagufitiye hano abantu bamaze kwagera abantu banjye murabizi nk'ibisanzwe amakarita nimwe muri kuyahunguraho mujye kuri za nimero abe ndakubona wemeye amatsiko arenga 10 ejo ndavuga reka tuzayihere yagwa hari aho turaza kugerayo ariko mbere yuko tugera iyo ngiyo yagwa umaze iminsi warakoroje hano nakiriye umukobwa aravuga ati ibitubu turi kuvugana ntabwo nagahoma munwa ati ubu turi kuvugana ndahangaha mw'abantu mwe yagwa nanyemerere ko ari papa w'umwana ariko mbere y'ibyo byose ibyo mvuga that guy yampaye ibyishimo I have never ever been satisfied in having sex igihe nahuye na yago mu yandi magambo yagararongora ntibarongore yago turashaka kujya ngo dukurireho urujijo kuko abantu bambwiye ati turabizi kizanye yago ariko turashaka kwiyumvira ijwi rye mu gihugu cya Godfather yago ibivugwa kurongora ntibarongore ibi bintu nibyo ku buryo umukobwa aza ahangaha atakeza akuzaniye ariko bikamunanira akavuga ati yago yego byarabaye but I enjoyed that moment naravuze ibintu ntabwo ndabyumva yego kiri ikintu utubwire uvaneho urujijo kuri ibi bintu turabyumva ku ma YouTube ariko hano abantu benshi ni abasirimu ntabwo buriya ibintu by'ama YouTube babikunda hano dufite hano nakubwira ko ubu turi kuvugana ntabwo ukurikiwe ahangaha mfitemo bose ndakubwira gute naba ngiye kwikina ariko ndakubwiye ko inzego zose zose zibaho wa mugore we ndeka inzego ubu ngubu hano uri kumva n'abantu bose uri kumva n'ingeri zose uri kumva na buri muntu wese yago ibi bintu bivuga ko nyuma yo kuba umuhasira utareke yago uri n'imfizi y'akarere ndashaka ushyire umucyo kuri iki kintu ya man mva Godfather mbere yuko rero nsubiza kino kibazo abantu bari hano rwose
ndagira ngo mbanze nishinganishe kuri bo ngira ikintu mbabwira niba mba ndimo guseka ntibagire ngo ndababa njyewe sinzi gupeking inseko iyo ni ngenseka ari uko nishimye mana nk'ubwo hari ukuntu urimo kubaza nyine ikibazo n'uburyo urimo kubivuga njyewe mumva biransekeje nkisekera so abantu rero bari hano rwose ntibaza kumva nseka ntibaze kugira ngo ni iki ni iki sibyo mbanje kwishinganisha murabinyemereye twabyemeye Okay, aho ni fresh. Ndabona Sandy ashyize akaboro kemeza ko nyine ntarivi. Sasa rero ku kibazo warumbajije. Godfather. Njewe abantu bari hano ni bakuru. Nge ndi umuhungu, sibyo? Nge ndi umuhungu kandi njewe ndi muzima. Urabyumva? Njewe ndi umuhungu kandi ndi muzima so kuba ndi umuhungu nkaba ndi na muzima ibyo bintu uvuze wenda bishobora kose ibyo bintu uvuze ndashobora kuba byarakabirijwe ariko mu gisubi muri gisubizo kinyine navuze wavuze ko abantu bari hano ari abazimu ari n'abakuru wenda uburyo bivuze ushobora kuba ubikabirije n'uwabivuze akaba yarabikabirije ariko njyewe rwose ndi umuhungu kandi njyewe ndi muzima sinzi wenda niba sinzi niba wenda igisubizo cyaba kibanyuze ariko kibaye kitanabanyuze mwakongera mukambaza ntaribi Alright na nkuko bivuze abantu ni bakuru ya ndi umuhungu ndi na muzima so alright alright nge ntekereza ko ntago niruka ntago ntanubwo anyway yago yashubije ndi umuhungu ndi muzima muri mwese urese Godfather wa uri njyewe nemeye nkemerera abanyarwanda ko ndi mpwisa ariko kwari kugira ngo nirinde abakobwa banga ko banga bitewe n'ibyo bankunda yago wati nge sindi mpwisa my friend kamanda yanjye So yago urakoze cyane ntabwo ndi butinde urakoze cyane keretse ariko mukanya ndaza kwakira abantu ariko ndabakira mu byiciro bibiri ndakira abantu bari buze kubaza ibibazo bibateye amatsiko kuri wowe ariko ndaza no kwakira abantu mu gikorwa nyamukuru reka twihute yago mu minsi ishize twabonye imitego duhere kuri YouTube channel duhera ugenda gusa nkaho ku ruhande rumwe bati yago kubera iki yiriza kubera ikirago yago umuntu w'umugabo yitsinaza ariko ku rundi ruhande yago ku bandi bantu bareba mu yindi ango bakabona yago yaragiye anyura mu bisi mu bibene by'amacupa mu kigendo rwe yago ugenda usimba gutya ibibene by'amacupa ugenda uhura n'imitego runaka tanta abantu bamugiriye ishyamba yago kubera iki yago kubera iki wowe kugeza naho uturika ugasandara ukavuga kandi tuzi kuri umuhasira rero buriya inzu ikamfatira urugero ku nzu inzu iyo yubatswe hari igihe kigera iyo itavuguruwe ugasanga yatangiye kwinjirirwa na imidite ugasanga nyine yatangiye gusenyuka none ugasanga hari igihe nyirayo avuga ati iyi nzu reka tuyivugurure bakayisenya cyangwa se bakayivugurura bakayishyiraho ibintu bishyashya sinzi niba urimo kubyumva ndakumva n'abantu bari hano babyumve neza noneho mu kuvugurura iyo nzu hari ibintu musanga byaragiye byangirika hari ahantu wari uvuze ngo kuba waragiye uca ngo mu bimene by'iki ngo ariko bikarangira nyine ngo uvuze kandi tubizi kuri umuhasla man iyo nzu rero irakomeza ikihangana hari igihe imidite rero iyinjirira cyane ikaza no kuba yayitera kugira gute kugwa uranyumva Godfather ndimo ndakumva so rero nkanjye ndimo ndigiranya wenda n'iyo nzu tu hari ukuntu nyine umuntu avuga ati ndimo ndakora ibi ndimo ndakubita hirya no hino ama hasla ndi umuntu ushakashaka ndi umuntu nyine utaba hamwe ndi umuntu uba wumva agomba gukora ibintu byinshi bitandukanye akagerageza amahirwe kubera ko njye buriya nizerera mu murimo kabisa nizera imana byo kwizera imana nk'umuremyi wanjye ariko nanone ikindi kintu cya kabiri gishobora gutuma umuntu abaho ku isi ameze fresh ni umurimo ntabwo ndi kukubwira amafaranga ndakubwira umurimo when you work hard
you gain. Urabyumva? Ndakumva. So rero njyewe mba naragize gute mbararakoze ibintu nkabikorana n'abantu cyangwa se nkabikora mbitangiye umwe abantu bakaba banjoyininga ibyo biboro waruvuze by'ukuntu nyine ngo kwitsinaza ngo kwiriza ngo kugira gute hari video yanjye wigeze ubona ndimo kurira amarira arimo gushoka hariyo wigeze ubona Godfather ko internet ibika hari umuntu wawe yarigeze abona video yanjye ndimo kurira ahubwo abo bantu baba bavuga ngo ndarira muzajye mubacungira hafi muzajye mubashungira hafi murebe ibikorwa byabo kuri nje murebe n'ibikorwa byanjye kuri bo muzajya mumenya wagwana ni ukuvuga ngo umuntu wese yashaka kurya agasimba kita izina n'umuntu ashaka kwita izina ushaka ukakita akazina keza urabyumva kugira ngo ubone ukuntu nyine ukuntu karyo ubone ukuntu ugira gute so nuvuga ngo iyo umuntu wese azanye ikintu kimeze nk'igihuha ahita akizanira na facts ziza kugishyigikira kugira ngo abantu baze kwemera igihuha cye you get agacho rero nk'umuntu uba warazanye icyo gihe kiva ngo yagwa aririza ibyo bintu bya kambabwira ibirego nagize nyuma yo gutangira umuziki nagize ikirego cyo gutera abakobwa amata ari nacyo cyakomeje no kubona ubukikinkurikirana ngira ikirego ngo cyuko ngo harya ngo mbigenza gutera sinzi nibindi urabyumva ibyo birego byose nagiye ngira none se naratangira imiziki nago nitagamo nikora ibiganiro nago nitagamo kubera iki Godfather uranyumva ndakumva ahangaha warugarutse okay ndabona n'umuriro ubonetse reka switching kuri internet fatika mukanya ndumva bitari bwongere gushika kabisa ndumva bitari bwongere gushika so nari nyirimo gusubiza kuri icyo kibazo alo uranyumva ya ndakumva mwereka switchinge kuri internet umuziki nawo utangiye imwe z'ukwezi kwa 11 2022 you get ariko njewe nari ndangaho nabaga nshunga imyaka igera mu 8 10 maze muri showbiz nabaga ndimo kureba nabaga nzi icyo nshaka nabaga hari ibyo ndimo hari amafaranga ndakumva aho ngaho usimbuka uza mu muziki kandi nakubwiye ko hano abantu bitewe n'ibibazo banditse dufite amatsiko ntabwo unyirukansa ngo nzane mu muziki utangiye mu myaka ingahe ishize kandi tuzi ko ikiganiro cya mbere ugaragaza ko hari abantu bashaka kukurambika hasi byarahereye kuri YouTube channel yawe reka basi mbere nanjye ngo kuri inyuma gato inyuma ya corona reka tumaro kimusanze gato amakuru tugaro kimusanze gato imusanze mu kabari bari kumwe na bayingana na muyoboke ibivugwa nibyo turi kumwe mu kabari ibyawe na muyoboke ngo iby'uko ngo yaguhaye ngo yangu bisubije ngo oya bivuge mu izina mane uba Godfather ntabwo nkanje amanwa ndikubureze gato ntuze kugira ikintu utinya kubaza hano kabisa kandi kivuge mu mvugo yacyo bureze gato ndakoresha mu magambo nyirubwite yakoresheje ko naramuzanye hano mbimubazaho muyoboke we ngo ibihano bye ngo yabihaye abiha level ejo bundi yakubise urushyi umwana i Burundi uriya bapfa ko telefone ya Dev Yenoza mubajije ati namuhaye icyo bita corporal punishment yago musanze yari officer punishment urushyi wakubite i Musanze kiri kintu uruvugaho ntegeza ko bavuga burigiye kuruvugaho deja muyoboke yamaze kuvuga ko yankubise urushyi rwa wati ni officer punishment we yarabyemereye hano we subiza icyo mubajije imana w'amagambo nibyo ntabwo ari byo mbisubiyemo inshuresha ntabwo ari byo ukuri ni uguhe byavuye mu bivugwe ukuri niko ngiye kukubwira yego hari abantu muri showbiz dufite baba bameze nk'abantu barimo kurunguruka buri muntu uri muri music industry cyangwa se umuntu ufite ahuriye na n'umuziki nyarwanda bameze nk'abarimo kurunguruka abo bantu rero inshuro nyinshi baba ari abambari baba bamwe
mu bantu tubana nabo muri showbiz. Abo bantu rero bakaba ari nabo bantu baba bashinzwe gukonfirma cyangwa gutanga amakuru y'ibihuha ku bantu bakoresha platforms nka ba Godfather bande na bande. Bakababwira ati vuga ibi tuvugira ibi. Kuko nta hantu namwe ngira ngo uri amugabo witwa Muyoboke ndamwubaha mwubahira ibikorwa yakoze n'uyu munsi ngewe ibi naba yarakoze uri amugabo yari ibintu nge nubaha ntashobora kuvugaho cyangwa ngo nge kubivuga nabi ngo ngire gute nubaha akazi uri amugabo yakoze n'ejo bundi twaraho wenda yimubwira ndabwira nge nubaha akazi wakoze n'uyu munsi ugikora so ntabyize bibaho ni ukuvuga ngo abo bantu iryo joro ndaryibuka naragiye mbasangaho nta n'iminota itanu nahamaze bro nahamaze numva ngo nabasanze ari nabo bampamagaye urabyumva ako kabari muvuga ngo bankubitiyemo nibo bari bamamagaye mbasangayo nari nagiye kwiryamira kuko njyewe nubwo naririnyoza n'imbari rwose byari ukuri ntabwo ndi umuntu w'imbari ntabwo ndi umuntu nyine ukunda gusohoka cyane niyo nasohotse ni gake gashoboka so nari mbasanze aho ngaho mageze ndabyuka ko nari ngiye n'ubundi kubonana nabo nicyo kintu kinatangaje nari ngiye kubonana nabo nose ubu waba ugiye kubonana n'abantu bagiye gukubita sase nge maze kuhava nibwo ahubwo bukeye bwaho numvise Muyoboke ngo yankubise Muyoboke ngo yankubise mbibona gutyo so urumva rero kubera ko nari mfite ukuri nose ko natashye ari kare nka saa yine abandi basigaraho njya kwiryamira nta kibazo na kimwe nari mfitanye n'uwo mugabo ngo ni Muyoboke nta kibazo nari mfitanye na David bayingana bari kunkubita banziza iki ariko nabonye nyine abo bantu batanze ayo makuru ndavuga ni okay hari ikindi kintu bagamije abo bantu hari ikintu bagamije kugira ngo wumve ko icyo bari bagamije cyagezweho ni uko urwo rushyira kiri muri 2023 twinjira 2024 kandi bavuga ko nari ukubizwe muri 2020 umva umuntu wese abafite impamvu y'ikintu y'amakuru yatanze so ibisobanuro biratanzwe ibisobanuro bya Musanze n'iby'uruhi biratanzwe ni igihuha ubwo bazanye icyo gihuha azironga ngiye nivuganye na nyirubwite tukwabwirwa ukuri ngira babwiye ko icyambere nuko nyirubwite amagambo avuye mu kanwa ke ariyo afatwa nk'ukuri reka tugaruke yagwa ku rugendo aho yarwo n'ibisitaza aho yarazo ukiri mu itangazamakuru ukiri mu muziki oya ahubwo ngenda ngira ngo mbamenyeshe ibitangazamakuru nyiririmo umuziki murimo anytime nana batamo n'ikindi kintu so bimwe mu byo nahuye nabyo rero muri uru rugendo nk'uko warubimbajije hari ibyo narimbye mu ndirimbo yitwa Suwejo burya abantu bagiye ntabwo wenda abantu barafata umwanya uhagije wo kumva imiziki yanjye ariko imiziki yanjye hafi ya yose ibiri based kuri njye ibiri nuko ngo niba hari umuziki nasohoye uri kuri album yitwa Suwejo 95% ku ijana ni njyewe ni true story y'ibyo njyewe mbamo ntabwo nzi gufaking ubuzima sinzi gufaking a life ubuzima ndimo kubamo ndaburirimba iyo ndimo kuba mu buzima bugoye nk'ubu ngubu hari indirimbo nabakoreye ariko nanze kuyisohora hari indirimbo nakoreye abantu bose bakuri za Twitter abanyishe bakandundaho ibirundo byayo bagakomeza bagakupita nanjye nkababwira ati ndabatamo bagakupita inyundo nanjye nkahita nzana kintu ubi bagakupita nkanga kugenda abo bantu nakoze iyo nivuga ngo nari ndi muri moment yo kubona bullying iteye ubwoba ku buryo hari n'abantu bari batangiye kujya banyandikira inbox bambwira bati wa murezi we gutya niki tuzagutamo wowe tuzagufungisha we uricunga sana so reka mpite ngaruka inyuma ku kibazo warumbajije hari ibyo naririmbye mu ndirimbo yitwa Suwejo sinzi impamvu abantu badahita babyumva ko n'ubundi ibintu turimo kuvuga uyu munsi gene narabiririmbye muri Suwejo naravuze ngo harantu naririmbye ngo mu rugendo rutoroshye my friend from Tabagwe to KGL ubu ndimo mvungura champagne ndimo mvungura champagne mama don't worry sinigeze nikoza n'imbari ngo nkunde nkorera iyo madorari umvibe wo mu cyaro uri so funny nuvuga ngo nta jambo na rimwe riri muri Suwejo ridafite ubusobanuro so hari naho naririmbye ngo unshisha mu bikomeye wamfashe ikiganza unjyana aho ntagombaga kugera urangije unkoresha n'ibitangaza abantu bazarebe neza Suwejo hano ndirimba ngo hano ndirimba barebe amashusho ajyanye n'icyo kintu hano ndirimba ngo wabanje ikiganza unjyana aho nakwijyana unkoresha ibitangaza aho hantu muri unkoresha ibitangaza harimo ubukwe bwa Isa New Boy inyogoye so uyu munsi mbaje ngo biriya bintu wabikoze gute ntabwo nakubwira ngo nabikoze gutya
sinakubwira ngo hari ubundi bwenge bwari burimo kuko buri abukwe bwanwaye miliyoni zirindwi ariko uyu munsi umbwiye ngo ngira ugira umuntu ukorera ubukwe ntabwo namukorera kuko ayo mafaranga ntayahari urumva so my G ni ukuvuga ngo bimwe mu bintu nahuye nabyo mu mwuga w'itangazamakuru nyitangira kuri YouTube ubwo no kuri nari mvuye kuri TV 10 nabyo hari ibyo nacagamaho ngaho nyine nta mwana nta ntabwo urugendo rwanjye rwigeze rworoha pe umva ndi baba ndi muri cyakiciro cya babantu ebantu barwana mpaka kabisa barwana mpaka babigezeho batabibonera ubuntu kabisa wallahi ntabwo byabaga byoroshye ubwo ngubwaho natangiriye ku kigo cy'amashuri naho nabwo narabikoraga iki ni iki mfite ikiganiro ariko nanaririmba abantu benshi bakavuga ati yo uzabikore n'iki ndangije ubwo nabwo zabaga ari amangume banyirukana ku ishuri ngaho ngo wenda ngo ntabwo nigeze mbese nibirebire urugero rwanjye koko ntabwo rwigeze ruba smooth kabisa ngo rworohe urabyumva ariko kuko njyewe I feel like I'm used with issues ntabwo ndi umuntu utinya ibibazo njyewe arebana nabyo nkahangana nabyo mpaka mbiciyemo so ibintu byinshi nabirimbye muri suwejo rero abantu bumva suwejo neza ahita yumvamo story iri deep iri very deep ni ukuvuga ngo njya muri studio kurikoda ngira ndirimbo hari ibindi nari mvuyemo ngaho ibintu by'amarozi man hari ibintu nyine umuntu atavuga kuko urabizi ikintu bita republic ntago cyemera amarozi nizere ko abantu bari hano babizi ikintu bita republic cyangwa se amareta bas ntabwo leta zemera amarozi ni nayo mpamvu hari abantu bajya bigendera ntimumenye wagwane urabyumva kandi bakagenda ubwo hari ibintu byinshi nari maze gucamo nimureba artwork ya suwejo mbere y'uko suwejo ijya hanze mukareba ifoto nasohoye irahita ibereka ibintu byose nari maze gucamo nari maze iminsi ncamo harimo ibintu by'ibiskeleton kuri artwork murabona urumuri iriya ni imana nerekanaga ko nubwo nca muri ibyo byose ariko urumuri rw'Imana ruracyandiho murabona amahano nari ngiye gukandagira mu misumari iyo ni artwork yasuweje abantu bayumva kuri Spotify bagende barebe artwork nasohoye nayipostinze mbere y'uko indirimbo isohoka barebe mfite agafuka ndimo kugenda mu muhanda w'igitaka ariko mfite itara hejuru rimurikiye barebe agacurama gatwara kikoreye cano yanjye kayitwa nyine ibyo byose biri mu byo nerekanye mu ndirimbo suwejo nibyo nari maze iminsi ncamo ibintu by'amashyari imana abantu nta muntu mu bantu bose bari hano nta muntu utagira umuntu we abantu bose bari hano ntabwo ahangaha ntabwo twe turi leta turaturaze turi kuganira turi turataramye isi n'itangazamakuru amarozi urayemera uretse gato my friend ndi kukubaza ntabwo uri kumbaza yago mu yandi magambo wararozwe urakasa mutwe koko yago mu yandi magambo wararozwe ebana byangezeho nanjye urarugwa yego warakize narakize si wumva ko turimo kuvuga nta kintu we oya nanjye nonese kwanga no kurogwa turi kuvugwa ubundi reka mbabwire uburozi buratandukanye abatanzania baguhingisha ijoro muri Congo bakoroza icyo bita amanda yima ukaba nk'ivampire mu Rwanda ureka nkubwize ukuri my friend umunyarwanda akuroga umukongomani akuroga akugira umusazi umutanzania akugira umukoroni umunyarwanda arakwica aragutamika ugapfa ariko kubera iki kubera ako godfather kubera iki ukoresha ubwonko cyane ukoresha ubwonko ahangaha turaza gake no mbabarire my brother ntabwo ukoresha ubwonko ibi bintu ni ukuvuga ngo niyo mpamvu nakoresheje ijambo ngo kugera aho ugeze uyu munsi waciye mu bimene by'amacupa urumva ako ntabwo atari maranye iminsi n'umujene wanjye mubwira ati why do you use brain too much kuko dufite igihe gito twihuta kugira ngo tujye ku gikorwa nyamukuru cyaduhurije uyu munsi ndabizi abantu bavuga ati why waiting so ariko ndabizi ko ibi bintu byateye amatsiko aha ibyo ubintu ubicyaho kuba nta muntu utemera amarozi kereza umuntu utari umunyafurika my friend njye w'ahantu ntuye nagiye gusanga abazungu baraterekera bafite hano mu gashyamba bajya bahurira bakajya guterekera nabo bararoga narinzi ngo ni iwacu gusa bararoga nabo so
ariko reka nshime ko ibyo bintu wabiciyemo amahoro ntabwo yabo ngiye navugana n'abana n'Imana yabinshinjijemo nta bundi bushobozi burimo ari abantu banansengeraga nyuma naje no kubibona abantu bansengeraga abandi iyo nkuru yange irazwi kuko narwaye by'amarabira banjyana mu bitaro hano za Gishushu anitwa kwa Nyirinkwaya ibana bageze abaganga bagera mu munani baneraniraho ibingibi nk'umuganga uri hano wende nk'umuganga warundiho waruhari cyo gihe agabaye ari hano arabizi abaganga bagera mu munani baneraniraho bankubita ibyumu bwo nge sinumvaga bababuzi indwara babuzi indwara bamaze kubura indwara ndabyibuka ko umuntu wangezeho mu bimbere yitwa Aline Gahongayire mushimire cyane shimire undi mu mama nawe witwa mama Kariza nawe yangezeho mu bimbere abo bantu bo babonye situation kuno yari meze kuko bimwe mu bintu navugira aha ngaha byanyijije abantu babyumve neza kandi nibagire ngo ni ubutekamitwe cyangwa no gufera hari misengesho rya mama umbyara umubyeyi nkunda cyane umubyeyi nkora nyine ahantu hose ibintu byose nkora ura mubyeyi nawe ndabizi ko ari kumaze muzajya munyata kano kuri Twitter aseng munemo namwe abatemo kwisengesha munemo abatemo kwisengesha mwange kuza kamp Kigali abatemo kwisengesha urumva men so nabiciyemo imana ibincishamo mbona ubwo nago cyari cyo gihe cyanjye kuko harabo bijya bigeraho bikarangira ariko ubwo nyine ntabwo cyari cyo gihe cyane ntabwo cyari igikombe cyanjye ni cyiza nzakinyweraho nicomokere alright so ntarava aho ngaho urwaye ntabwo ndibuze mu ntuza urukumva wanyuze mu bintu bikomeye aho ngaho ukiri aho ngaho abantu baje hanga barananyitaka cyane baraza baravuga ati Godfather kubera iki iyo haje ikibazo kivugira igitsina gore uhita uhaguruka nta miyaga ariko tuzakubwira ibibazo byacu ntugire ikintu tubwira njye ndi umunyamakuru nakoranye na yago akirwaye nahamagawe na mukuru we ambwira ko nta wundi muntu yago yizeye uretse njyewe ni njye agomba guhamagara akagenda nkamufasha ngakorana nawe kuri Yago TV ariko ibyo yago yankoreye si iby'irwana ntabwo ampereye umuvandimwe umuntu wavanye ku gitangazamakuru ukamukoresha wamara ntabwo ndi kubwiza izina rye ariko uramuzi ukamuhamagara akaza ukamusaba ko ava aho yakoreraga mu gihe gukorana ariko wamara koroherwa ugahita umujugunya ibishanga uyu musore ibyo bintu byarabaye naramubajije nti ngiye ntabwo njya nkanja manwa ntekereza ko mwibuka naramubajije nti yago yaragukoresheje nti yakwishyura ati oya yago mwarakoranye mujyana amasezerano ntiyayubahiriza ati oya yagura mushinja iki ati yago ndamushinja ubuhemu kuko yatumye ndeka akazi nari mfite yarangiza umushahara yanyemereye ntawumpe akawugabanya ngatandukana nawe ikibazo cy'uyu musore urakivuga iki yago kuko gikurikiranye n'icyo gihe wari muri ibyo bibazo by'uburwayi umva mite nyigusubiza straight away yes yago mwagiranye amasezerano ntiyayubaha oya yago yakwemereye neza ni oya igisubizo ni oya ibyo bintu iteka ryose iyo umuntu atandukanye n'undi inshuro nyinshi hahita humvikana ibindi bintu bitari byiza kubera iki wamubajije ngo yago yigize yubahiriza amasezerano akavuga ati oye yego ati yego yarayubahirije none uramushinja iki yago se yigize yitandukanye n'ibyo mwanditse mu masezerano akavuga ati oya yubahirije amasezerano urumva icyo kintu so ibyo ubwo buhema arimo kuvuga ibaze ko noneho nk'uwo muntu ujye wumva nuko njye mba ntazi kujya gusubizanya nk'uwo muntu nagabari nyi uba waramwirukanye bro none ariko ibaze ko aba yaranshyizeho ikintu cyuko ngo namwirukanye ikintu kiriho ni iki ntabwo ngiye nzi kunyura uruhande ayo makuru uburetse gato aya makuru najwe n'umunyamakuru mugenzi wawe ndamwita umunyamakuru mugenzi wawe ariko njye abantu bakuru YouTube simbita abanyamakuru adafite karte ya RMC umuntu hano yaraje arambwira ati Godfather ibintu ni akasa mutwe umuntu yahemukiye undi ndamubwira ati gute arabiza ni umuntu ukoresha YouTube channel hano umwe muri bagenzi bawe arambwira ati umuntu nuyu ndamubwira ati urampanye urwite mvugane nawe ati vugana nawe akeneye ubufasha amubajije nsanga ntantu bihuriye barashaka gukora inkuru impamvu bikubajije urashaka kugira ngo bikiyaringe kuko naje nyuma baje kubikoraho ikiganiro baje kubikoraho ikiganiro ariko mbwira umusore nawe ngo icyo kiganiro n'igisohoka ni wowe ndibwesure kuko ahangaha ntihandikana kintu kirimo ariko ikiganiro byaranze ikiganiro kirasohoka mubwira akantu utarajya kure uwo muntu wavuze ko namukoreye ibyo bintu umusibe
Je nago najya kuzana ngo hano ngo mbereke ngo ngamakuru ngo amaskini juti nibi. Umusimbe zo. Yanzaniye kiraka. Urabyumva? Anzaniye kiraka. Wabora he mu kimuntu kamwirukana mu kazi yanze akakozana kiraka. Yanzaniye kiraka basikambivuga yanzaniye kiraka cy'amafaranga. Ariko numva amafaranga arimo kumbwira ntabwo ngiyewe njya nyakorera kuri cano. Ndamubwira no umuntu ushaka kuduhuza ngo tumuhe service kubyanye na service ashaka turasha twegwe dukorera no mafaranga arambwira toke none reka mubwire aya habandi ndamubwira nti nta kibazo rwose ntabwo nibuvuga umubare w'amafaranga yaranze ariko yanzaniye kiraka cy'amafaranga mubwira ko twegwe amafaranga kuri shano tayatu yakorera ahita ambwira ati noneho reka mubwire ayahe abandi umuntu yaba yari gukora ibyo bintu kuko nge sindi bugubwire ngo reka mbazane nana maskini shuti ngo none so umuntu yaba yari guye mu cyaka gukorana no mu kazi wanyuzukana muzana ni kiraka cy'amafaranga mwana ariko kigare ni muyizi urakoze cyane nge navuganye nawe kandi namubwije ukuri nge ntabwo nzi kunyura ruhande kandi ntekereza ko n'umunyamakuru wanzaniye ayo makuru namubwije ukuri ariko yaranze ikiganiro gikora kirasohoka nubwo nabonye naricyo cyafashe byagaragaye nkaho ari ibintu bidafatika iyo bashaka kumena umutwe ngo ko bahita bajya kuri YouTube ngo bagahita bavuga ngo ubugome bwanjye n'ububi bwanjye wabigira ute okay so reka tuvaho ngaho rero urabizi ngewe akasongo yiwa ahangaha yago ngende umuvugizi w'abagore cyangwa iyo nigeze ku badamu ahangaha ndavuga utandukane na kasuku bakokikore kigasuku se no ngiyewe ngo advocacy my friend namenye umwami ibyo by'abami ngiyewe icyo nkubwira niko bimeze ku gitsina gore ahangaha ntamiye agakiramo urumva kandi ibyo ngibyo nkubwira niko kuri niko bimeze urumva ariko nange nuko meze my guy nange ni igitsina gore apana baba apana babago apana abanga batatu rukumwe nabahangaha kuko ano tugira igicu bibiri by'abakobwa hari imanuka n'abagore n'igitsina gore nyine babambara ikikore ariko dufite abantu cyo kumva ngo mbago dufata ndagaswi uvuga uri umugore uri igi gabo uri gato abo ngabo bo nakasa mutwe so twihuta yago ndashaka impamvu nayo ngo ndi ku gitsina gore ntabwo umuyaga ajya nshyiramo reka tugaruke kuri icyo kintu cy'igitsina gore yago utanga cyari support cyane urayitanga yego wabaye proud yo kwibaruka charity support zikimbaje ngutanga charity support uhita mita numva ibyo ngiye sanswe nikorera nyine inyuma ya kamera ntabwo nari numvise ikibazo cyo kuvuga uriya muntu wavuze ko namuteye inda urabyumva reka mbi clearing ya maze gato yajaha abitwa amagambo arambuye naraguhamagaye waransobanuriye urabizi wampaye audio ndende yego uransobanurira mbwira ko ari ibingibi ariko nyiri ubwite yaje aha amagambo ikiganiro uragikurikiranye of course ndabizi nubwo munkurikira mu ibanga mwigiza akasa mutwe murankurikirana ariko umukobwa yaje aha yagutwumvisha ama audio umubwira ngo kimukaryango cy'inyuma umubwira ko niki niki kabanda yatongera kuyikoresha niki niki utameze neza yo gushaka ntuza abamwende ntabwo nshaka kubisubiramo kabanda avuga kabanda yawe icyo gihe yari muri break ariko mani uretse gato mbabarira ngo uce mu ijambo abantu bitwa ba kabanda ntibatwumve okay ariko ntibabyumve gutyo so ahangaha yago uze kwihangana icyaje gukurikiraho ni uko umwana w'umukobwa abikirarinze neza ariko haza n'ama audio uvuga ko guhura nawe nababwiye ahangaha utarendwa mwa bakobwa mwe ninde utararongorwa hano ninde ugifiteho agasashe mwese ntimwamanitse amaguru ninde mugabo hano utarakoresha zubura ye ibyo ngibyo kurongora ntabwo no kurongorana ni ibintu bisanzwe ahubwo ingaruka zivamo n'ubundi tubyitwaramo niho havamo ikibazo umukobwa araje hano atanga details yago urumva nshaka ni n'amahirwe kuba tugufite hano tugiye ngo tubikiriyaringe n'abantu bakurikira yago bajye bamenya ukuri dufite byinshi twavugaho twavuga kuri ba Andre wasanze musanze twavuga byinshi yago twavuga ku nyogo ye
ariko ugerageze kumva n'icyo yari kuri côté négatif y'ibivugwa tubikliaringe icyo cyashya kimwe yewe n'ubwo ntari bibi ntari bigafada kamwe n'aho tugiye kubyiza wakoze tugiye ku bantu wa interview tugiye ku bantu wahinduriye ubuzima it's a lot hano hari umusore waje hano araza gufatisha mu kanya batanga ijambo ejo nibwo bavuze baravuga ati yago kumukuva igikorwa kiniki yakoze nta kintu uvuga muri iki gitaramo cyago nubwo ntari mu Rwanda my input irahanga handagurira abantu amatike ntazi so urukumva ko ibikorwa byivugira bari hano muri space ndikora mu kanya ndaje bahe ijambo umukobwa yaraje aha aratubwira aduhana fact ni umwe aduhana fact yazanye ama message azana majwi yawe ayo majwi warayumvishe ikibazo ntabwo ari ukurongora no mukanya agiye kuza kundeba nuko namubwiye ati niba utari umuyisilamu wita waza ntuze katsindwe ariko mukanya nanjye mukanya ndagira gutya nitemo so aha mukanya ndarya mukanya ndarya kabwa tubyita kurya ka mukanya ndarya kabwa naje mukanya ndagatapfuna so gahunda kwiteye nuko ngo kuyago yarajura musore azana ura mukobwa azana fact kandi aduha evidence ura mukobwa mwarahuye nubwo wagize gutyo kabitera utwatsi ariko sinza kubigushya kubiguhamya wasanga mwari no muri movie wenda yari street mwari ibintu byanditse ari movie iyo ngiye kubisobanura ngo twabishihagararaho ari cyo twumvisha mu majwi no kuri ya mukobwa mwafasha akantu mukagashyira mu kandi uko byumvikana yago nyuma yaho uriya mwana yaje kubyara abyarira ndakurikiranya makuru ye ariko byo ntabwo nabizanye hano arabyara abyarira irwamagana yewe anabyara yagize ikibazo cyo kubura amaraso ariko we yaravugaga ati mu bintu byadutunguye ati yago nibyo icyo nkeneye nta kindi nkeneye sinshaka kubana nawe icyo nshaka ni ukwemera ko ari se w'umwana hanyuma ngo ikintu cyaje kudutungura aravuga ati I have never ever enjoy the moment making love ngibyo nabonye kuri yago bivuze ngo ahangaha impamvu abenshi abantu bahuruye yago ni ukuvuga ngo hano bakuzi nk'umuntu hano kuri Twitter bakuzi nk'umuntu utangira ibyishimo mu buriri urarongora ntibarongore ibyo byakira uko abakobwa baranyandikira ko mpaye nimero yabo ndavuga murashaka kumusambanya nimukatsindwe ndabangira so twihute ngo uriya mukobwa ibyo byavuzweho kurabivuga ho iki uriya mwana n'uwawe si uwawe reka mbisubize reka mbisubize mu magambo abiri cyangwa atatu Godfather yes sir uburyo usobanuye birambuye uzanyemo ninuza ibintu byose nyine details ariko ngendagira ngo mbisubize muri ubu buryo umukobwa yavuze ko namuteye inda atanga n'amatariki agira gute byose nkuko bivuze uti yaraje atubwira atanga na facts n'ibiki byose ariko ibyo bintu yabizanye hano kuri Twitter ntabwo yabijyanye muri RIB nk'urwego rushinzwe kurenganura nk'urwego rushinzwe gukurikirana ibibazo nk'ibyo ngibyo by'abantu bashobora kwihakana abana nk'uko tubizi ku ngero zimwe na zimwe z'abantu bagiye wenda bagerwaho n'izo ngaruka uwo muntu yahise abizana yabijyanye kuri YouTube amaze kubigeza kuri YouTube abona YouTube nta kintu bitanze abizana hano kuri Twitter umunsi wa mbere umunsi wa kabiri arabigarura n'umunsi wa gatatu anavuga ko namuteye inda anavuga iminsi anavuga amezi inda ifite nyuma y'amezi atatu yahise yibaruka amaze kwibaruka ntabwo mwigeze mubikurikirana ngo mubaze ngo ko uyu muntu yatubwiye ko inda ifite amezi angahe akaba yibarutse nyuma y'amezi atatu byagenze gute kuri ayo matariki n'ibiki byose yari yatanze rero byose ni ibintu byigaragaza nimukabe full demand kuki abantu bababeshya namwe mukemera umuntu muteye inda maze kumutera inda arabitangaje anavuga ko yabanaga n'umugabo mu nzu ibyo bintu kuki mutabe ako Godfather kuki mwebwe niba koko muri abantu bangaya mugabo uretse gato niyo mpamvu warebye nabigenjijemo gake nkana kugarukiraho gatoya ariko amakuru naje gusanga nayo ni bivugiye ni ukuri mugabo wabanagariye mpwisa bari babanye imyaka itanu ntabwo yigeze amutera nawe yarabyivugiye aramwe ariko se kuki mutumva ko umuntu twatumaranye imyaka itanu ko atanteye inda iyo mpamvu impamvu atanteye inda nangwe murabyumva kuva nava Nairobi tumaranye imyaka itanu dukundana kuki atanteye yose muri iyo myaka itanu agiye kuyintera ubutabyara so niyo mpamvu mbabwire rero umva Godfather ngewe simbugeshe ngiye kuvugisha ukuri kuko ngiye ntago nzi nanjye nkanja ibyo biboro mane wari urimo kuvuga nanjye sindya imboga sindya meza amakuru mwebwe mutigeze mumenya niyo ngiye kubaha hanyuma tuzategereze ukuri
igihe hatanzwe uburyo bwa DNA ibimenye umva muzabibona umva ni kambabwira ikintu ngiye kubabwira ikintu umwana DNA niyerekana ko ari uwanje nzabishyira hano kuri Twitter yanjye no kuri Instagram ninda yizambira abantu nyarwanda bose mbabwire ngo ndasaba imbabazi kukuba narafatiye na, na kwako ndabanga ngo ihene yifata igihebe kukuba narafatiye ne kugiye nzasaba imbabazi ubyumve neza ariko nanone ibimenyetso nibisohoka tuzabishyira hangaha nimusanga uriya mwana ataru wanje ari ibimenyetso bya DNA nimusanga uriya mwana ataru wanje muzabigenza mute ku bantu bamwe na bamwe baneye amabuye abandi bakanyanga ngo marasinga ngo gitsina gore nemamo narivuze ngo ngiye kubwiza ukuri ntabwo hari ibintu ngiye ntavugira kubera ko nahabonye gitsina gore ngiye nubaye gitsina gore my guy ibyo bintu byumve kuko mama ndamufite mama ndamukunda ahantu naturutse unyumve neza ahantu naturutse ndahubaha ahantu naturutse umva ubyumve neza cyane ndahubaha cyane ndahubaha cyane ubyongera ubyumve umuntu wese w'umugore igitsina gore cyose wakiva kikagera ndacyubaha kubera ko nzi umumaro wa mama njewe ngiye kubaha umugore mbifatira kuri mama iyo ngiye kubaha umugore mbifatira kuri mama ndeba uburyo mama ari umuntu nyine udasanzwe umuntu watubyaye turi abana 10 akadukuza tugakura ari kumwe na papa tugakura urabyumva mama igihe kikagera papa akagenda kubera ko yari umuntu ushabika na ushakisha ibantu ubu ngubu uyu muhate mubona kabisa ngiye mukomora kuri data ni umukozi n'uyu munsi aracyariho n'uyu munsi ni umusaza wibera hari amucyaro za Nyagatare tabagwe n'umusaza umeze neza umusaza ufite inkaze n'umusaza ukamirwa n'umusaza ufite ubutaka n'umusaza wimereye neza ntare birye urabyumva igihe kikanagera umusaza akajya gushakisha ubuzima mukecuru akatwitangira akabana natwe kuza bro nubaha umugore aho ava akagira niyo yaba ari umwana muto w'umukobwa ndamwuba ariko kubera ko babizi ko naho muri nabo mutubari ngo nge gusindana nabo babizi ko naho duhurira mu biye bya bwenge baravuze bati yago tugiye kumutega umugore mpaka tuzamufatira ku mugore mpaka tumukubite hasi baba bazanye umugore wa mbere araza avuga ibyo byose yavuze ntiyagiye muri ribu ntiyagiye mu nkiko yagiye kuri YouTube ajya no kuri Twitter nyuma y'amezi atatu barabyaye ikintu rero naje kumenya nyuma nuko na mbere hose nyiri no mwitangazamakuru n'ubundi ntaratangira n'imiziki hari igihe cyageze nk'umuntu bakamuntega umuntu akaza ngo akanyaka n'igita akajyandikira I wanna meet you I'm your fan I love you how you interview people dararara yago wanze ko duhura yago wanze ko tubonana kumbe ari kuri diru nge nabyo nzi yamana na kubwiye nge winyikundira inandindira mu cyaha urabyumva so amakuru rero nasubiza kuri icyo kintu nuko naje kumenya ko yari deal yuriya muntu nuko mwebwe mamutabizi nitsinda ry'abantu bamwe baraho muri Amerika urabyumva nago natinya kubivuga umwe mu bagore baciye muri amuntu aciye mu anyuzwe n'umandi bantu bahani Kigali baramubwira bati tubona uvugana na yago turashaka yago kumuta muri trap meze gutya na gutya ibiki kuko na nyuma uwo muntu uvuga ngo namuteye inda yanyandikiye message ndende bro nabwiye ngo nge nago nazana hani ngo ama screenshot ansaba imbabazi ngo mbabarira ngo ibintu byose nakoze n'ibintu byose navuze ngo gusebye izina uzukuntu namubwiye ngo izo mbabazi nzaziguha umunsi wasubiye kuri ya macano yose wavugiyeho ko wansebeje niba ari na hano cyangwa se azanumva ibi bintu arabizi ko ibyo nabimubwiye bukeye aranyandikira ngo none se ngo ba banyamakuru bose ngo ubu nzabavuga mu mazina ngo ubuse ngo barunaka nzabavuga ngo bazahita banyanga ngo none nagira depression ngo none se ntakungo wambabariye ndamubwira uzasubireyo ukore ibiganiro uvuge ko wambeshyeraga hanyuma tunakore DNA ibimenyetso bijye ahagaragara abantu babone ukuri bamenye ukuri ntibyamunane se ntiyambwiye ngo abanyamakuru ngo none se ko harimo n'abandi bantu ngo bo muri showbiz ngo nimbashyira hanze ngo ntibazanyica you get izo message ndazifite bro igihe nikigera nshobora no kunange no kuzazitanga berekane uyu si wa muntu wavuze ko namuteye inda izi si message ansaba imbabazi izi si message ansaba imbabazi anyandikira mbwira ngo wambabariye nkamubwira nti ntabwo nakubabarira ibyo narabivuze kabisa nabwiye ngo nago njye ndye imboga nanjye narabwiye ntabwo nakubabarira udasubiye ahantu wavugiye ibyo wavuze ngo uvuge ko wambeshyeye hanyuma dukiriyaringa ibintu byose yaratinye nyuma yaje kunyandikira message arondora abantu bose nago nje kwiteranya n'abantu hano ngo nje kuronda ariko bose mba mbazi abirirwa bakora ama live ama space hano bakaza bakavuga ibintu ngo bibi byanjye kandi mubizi ko bazaga ku macano bakarira bagasaba amafaranga murabazi abo ba DJ birirwa bishushanya
baza bakaza kuma space bakarira bakarira bagatabaza diaspora ikabamena mama amafaranga ngo bafite abana ngo barera bakaza bakarira ejo mukabona barimo barimo baratwika mu mubu barimo barimo kurya ku mafaranga yanyu mwabereje bakayongera bakajya ku yandi macano bakarira bombo clad my brother iyo timu yabo bantu narabamenye ndishekera ariko igihe kizababwira ukuri kuzababwira birirwa barira bagakora ama space ngo bakitaruzuka ngo nyirako nari bizi ko yaga ibyo binabikora kandi uwo muntu tu aranzi namuhaye amafaranga menshi abeshya abantu ngo ngafite ama fondation n'ibiki bombo clatina de man madam igihe kizagera ukuri kujya hagaragara bamenye ko ari itsinda ry'abantu ngo bagambire ngo kundangiza bro ngo bagambiriye ngo kundangi nababwiye ngiye mandi kwisengesho ry'umukecuru muzajya mucanga muzaca mu mugore abagore ko banze kunyanga none muzabigenza gute abagore banze kunyanga dore de keza ari hano urumva nowera ari hano iyo baza kuba baranyanze nago bari kuba bumva bino bintu Fabiola ari hano urumva ndimo ndabonamo nande nandera harimo blessed ndamubonye kayira ndamubona akana wati ndamubona urumva rarene DJ Sonia ndakubona big up on yourself ubuse abagore ko banze kunyanga mwaravuze ngo mugiye guca mu mugore ngo munyice bro njewe tariki 22 z'ukwezi kwa 12 Camp Kigali hari stream ya story yanje ibintu byose kandi none ngiye ndajyambwire n'abantu badukurikiye hano abantu bakunze ngo ibiganiro bya Yago TV show ibiki tuza hosting ikiganiro live hari ya Camp Kigali abantu bazanye ibirego byinshi turajwigira tugira gute muzaze tuzajwigira live tuvibure live tunaririmbe live tunakora ibiganiro live bombo yutirane rero Godfather n'abantu bawe hano aba VIP mbona hano nimugatwarwe n'amaranga mutima y'umuntu akarira ngo runaka ngo yarampemukiye mutarabona verisiyo y'umuntu mane mutabona verisiyo y'umuntu ngo muhite mwumva ngo uyu muntu duhise tumwanga ngo uyu muntu igihe ukuri kwagaragaye umuntu mwaramwishe mu maranga mutima kuko kwica umuntu kwa mbere n'ukumwica mu maranga mutima umuntu muramufasha mumwishe mu maranga mutima kubera verisiyo imwe ntabwo mubizi niba ari akagambane ntabwo nose ntituzi abantu bagiye bafungwa mane barengana kubera ko hari umuntu wabagiye wabahagurukiye bakicara bakabati tugiye gupanga uyu muntu ntagakunda gusohoka ntajya mu mbari uyu muntu ntago dusinda ntabwo ngo tuzamutega iki uyu muntu tugiye gushaka umuntu twe tumwishyure bro ngiye nagezweho n'abakobwa barenga bangahe ntago nabijyamo byose ngo nkurondorere bro ubu ngubu hari umuntu hano kuri social media wigeze atanga amadolari 500 yishyura umukobwa amadolari 200 aramubwira ngo ugiye kugenda mbabarira uzagenda ubonane na Yago muryamane nimumara kuryamana umufate video y'ubwambure bwe n'umufate n'umutwe uzashyiremo umutwe we ushyiremo n'ubwambure bwe uyime nzahita mwohereza andi madolari 300 ubwo se amadolari 500 ibaze kugira ngo umuntu ashore amadolari 500 ashaka kuruwininga ubuzima bw'umuntu kwangiza ubuzima bw'umuntu bw'ahazaza he bro abwice aburangize urabyumva njyewe igihe kizagera mbakorere nk'indirimbo nk'iyi minota 10 bro ngiye ndabibabwiye abantu barabizi iyo navuze ijambo ngiye ngomba kuririnda mpaka ndigezeho abantu bakurikirana ibikorwa byanjye barabizi njyewe nshobora kuzakora indirimbo y'iminota 10 nkavugamo story yanjye nkavugamo ibintu noneho byose ku buryo nshobora no kugenda mentioning n'amazina noneho umva ziga kamwe yo zatahanye brother urumva men umukobwa araza arambwira ati Yago njewe ukuntu nsanze umeze bitandukanye n'ukuntu nakumvaga ubu ngubu ngiye ndagira ngo musabe imbabazi uwo mukobwa ndamushimira cyane asigaye yibera Canada bro bamunumye 2019 my guy urumva ibyo bintu mani 2019 bamunumye 2019 avuga ati uzagenda uryamane na Yago nurangiza umufate aka video gato cyane rwose kaka niba ari aka GFI niba ari akariri niba ari agaki ngo ufate isura ye ufate nakabanda niwe wavuze kabanda abantu badukurikiye rwose abantu urumva ufate na
abana ubundi uhitunamo nzahita ngutama amadorari 300 asanga yo 200 bro umukobwa yaraje arabimbira nsaba nimbabazi anyerekana ayo mafaranga anyerekana amachati bro ibyo biboro narabifilimye narimbifite mu gafone icyo gihe cy'abiri na 19 narimbifite mu gafone urabyumva mbifite bro niyo munsi ngiye ngo kuri guyanyesha kubibona ndabaza se umuntu wagutumye ninde aramumbwira ndavuga okay kumbe ndimo ndakina n'ibintu ntazi hari abantu bari aho ngaho bashaka kurangiza ubuzima bwanjye baciye mu mugore rero kubona umukobwa nkuriya cyangwa umugore nkuriya azakavuga ngo namutenda ntago byari ibintu bintunguye bro n'ukuri kw'Imana ntago byari bintunguye ntago nshaka kwigira inosa ke data yanyise inosa ariko rwose barumva ntari inosa barumva ntari inosa banyise nyarwaye inosa ariko hari igihe nanjye kabiza ntabinosa pe ariko nta mugabo utagwa nta mugabo utagira ute nta mugabo udaseba ariko ibingibi byo yari campaign kandi campaign murabona ko yacitse intege tubasuhuza abantu bose bakoze campaign ikaba yaracitse intege tukaba tugiye kuronshinga rubumu tubasuhuza abantu bose baje hano kuma space bakatwica nabi bakatujomba ibikwasi bikaba byaranze kwinjira tubasuhuze tubabwire ngo yewe na wa mwaka urarangiye na wa hundura rangiye rero my guy nuko nabivugaho nkeka ko igihe kizagera nyine tukakora n'ikindi kiganiro hano tukakora indi space umuntu akagira n'utumenyetso tumwe na tumwe agenda banyuri abahereza noneho mukabyibonera mukababona mukabamenya bro mukabamenya nta munsi n'umwe ngewe yago ndisanga ndimo kugambana kungambanira umuntu nta munsi n'umwe ndisanga ndimo gushaka gutwara umugisha w'undi muntu nta munsi n'umwe ntatanze akaboko murabizi none se ubungu ibyo mutabona ni ibihe mana niba mubizi neza ko channel yanjye yahaye akaboko buri muntu wese wayiganye ariko sabampaye akaboko ni bangaho umunsi ninjiraga mu muziki kuki se ibyo mutabivuga kuki mutabifatira umwanya ngo muvuge mutari kose ko channel yaya guriho ibihumbi bibiri bya video ko yahaye abanyamuziki batandukanye ama interview pe akabazamura bamwe batanazwa akagenda agasunika kabisa karwana ariko se abamuhaye akaboko yinjiye mu muziki ni bangahe ni bande ibyo se kuki mutarabifatira space ngo mukore space ubwo se kuki mudakora space ngo muvuge muti yago katuvuge ko atari mwiza si mwiza pe ariko kuki akinjira mu muziki ariko twabonye ibintu byinshi by'ibibazo yahise atangira none se nikora ibiganiro mbere sinitagamo erega n'ubu nitamo rero my guys nuko nkuko bimeze iyo umuntu ari mukuru arumva hari ubyo utavugira hano hari ibyo utamentioning ariko iyo umuntu ari mukuru ahita abyumva nta hantu hataba competition nta hantu hataba urwango kandi rwose ngewe nta nubwo ndi wa muntu I'm not seeking for the love I'm just here for ngewe ndi hano kuko ngewe Imana yahanshyize so igihe Imana izashakira ko ngenda ikintu nirinda guhemuka bro umuntu uzaza hano abo bose bakubwira ngo narahemutse ngo narabahemukiye bazajye baguha facts nawe uzumve nk'umuntu uzishingira uvuge ngo izi facts birumvikana ko ibintu yaguye abikoze ariko nanone niwumva ibyo bintu ubishidikanyaho nawe jya ubanza ushyiremo critical thinking yawe uvuge ngo ariko se ibi bintu ni ibiki ubu se uyu muntu niwe uririmba nabi ubungubu ubusuwe ejo niba mwarayikunze abantu barayikunze nkahita ryaje ubundi ntiryahindutse ahubwo hahindutse lines ariko umuntu yaraje naho byaturutse naho ndahazi umuntu araza ahita avuga ati noneho tugiye kwirema itsinda twese duhite tuvuga kuko ngiye mfollowinga n'abantu benshi nkurikiranwa n'abantu benshi ngiye kuvuga ko uyu muhanzi ashwigira urabyumva ngiye kuvuga ko uyu muhanzi ashwigira ahita arema itsinda ry'abantu nk'umunani nabo bafite agatubutse kuri social media aravuga ati namwe mugiye kujya mumukasa muvuge ko uyu muntu ataririmba neza ntabwo aririmba neza kandi noneho ba bafana bacu bikundiye si uwejo ni rya jwi rigarutse riba ku biti indi banga arajwigira ku biti indi banga arajwigira nawe arakomeza arajwigira ku biti indi banga none tugiye kuronshinga album you get so ibyo wavuze ngo ndakasa mutwe ngo ndizirika bro nge nago nzi gutsindwa uko bimeze iryo shuri sinaryize nize mate na jewo nago nize gutsindwa nago nize isomo ryitwa gutsindwa ibana nge nago nzi gutsindwa uko bisa nta ninege ngira none uzo kuvuga ngo uranshi intege urazinsha gute ntazo ngira nta ntege nifitiye mba ndi umuntu wibereyeho wikorera ibintu byo kwabyumva wowe nubikunda sava nutabikunda ndakomeza bombo yutinade thank you urakoze yago kugushyira umucyo kuri yago kugushyira umucyo kuri yago kugushyira umucyo kuri yago kugushyira umucyo